Blog Talk Radio. Ziba radite meno ngeye kubasuhuza kandi mbahikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba ni ku itariki ya 29 ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na 2021 muri kumwe na Ngetera Ishimwe Jean Paul mu kiganiro cyanyu uyu munsi mutegurirwa buri wa kane w'icyumweru rero ikiganiro cyacu mukanya kiraba gitangiye. Bakunzi ba radio tena by'umwihariko bakunzi b'ikiganiro uyu munsi reka nongere mbahikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba ndetse mbashimira kuba mwaje kwifatanya natwe kuri uyu mugoroba nk'uko narimbabwiye rero ikiganiro n'uyu munsi reka mbabwire zimwe mu ngingo nyamukuru ziribe zigize iki kiganiro intambara mu majyepfo ya Kivu Sud Kivu aho Kagame akomeje n'ingabo ze bakomeje kugira gushyiramo ukuguru kubera ko bashaka gukora ibyo bise occupying cyangwa se occupation y'iriya territoire mbere yuko abarundi cyangwa se ingabo z'u Burundi zazaza muri za operation zigamije muri ziriya operation zitegamije kwirukana imitwe yitwaje intwaro iri muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Est ya Kongo ubwo harimo nyine na Sud Kivu. Ubwo rero muri izo ntambara nshyashya zikaba zatumye abanyamurenge benshi bava mu byabo bahunga iyo ntambara turaza kumva amwe mu maudio y'abakongomani n'ubwo ari mu rurimi rw'amahanga turababwira mu nshamake icyo barimo kubivugaho ariko icyo tuzi tunakonfirma n'uruhare rwa Kagame na leta ye cyangwa se n'ingabo ze muri kariya gace ka Sud aho bashaka kwifatanya n'imitwe yitwaje intwaro muri kariya gace kugira ngo bakore occupation ngo mu rwego rwo gutanguranwa na leta y'u Burundi.
muyandi makuru tubuze kuganira uyu munsi turagaruka kuri risiragizwa rya buri munsi cyangwa se rya buri gihe ya Adeline Rwigara muri Ribo ese mu byukuri impamvu akomeza kujya kwitaba muri Ribo byaba hari ishingiro bifite ese leta yabifite ibirego cyangwa ibyaha koko cyangwa se ni harassment ni itotezwa bagamije gukora nkuko rimaze igihe rikorerwa cyangwa se ryahereye kera rikorerwa uriya muryango ndaza kugaruka ku bantu bitwa ko bafatanywe na Kizito Mihigo Kizito Mihigo imana imuhe iruhuko ryiza Kizito ubwo yavugaga ko yaratorotse nyuma bakavuga ko yafatanywe n'abandi bantu bagera kuri babiri abo bantu uyu munsi baberekanye nako bavuze ko bemeye ibyaha bemeye ibyo baregwa mu byibuke ko hashize umwaka n'amezi umwaka n'imisago Kizito yishwe muri gereza za Kigali abo bantu bitwa ko ari abafatanyacyaha ntabwo ari imasaha 48 nk'uko Constitution yabo ibivuga ntabwo ari iminsi nta nubwo ari n'amezi umwaka n'amezi n'imisago nibwo bavuze ko ngo abo bantu bemeye icyaha ntabwo ntabwo nshobora kuvuga ngo hari umuntu ushobora kumenya icyo iyi procedure cyangwa se izi technique cyangwa se iyi strategy ngo yabigamije ariko leta y'u Rwanda nta soni nta kintu yasize kijyanye n'ikimwaro yakuyeho agahu ntabwo igira ikimwaro biriya bintu ntabwo numva ukuntu unabyandika no mwitangaza amakuru cyangwa ukabyandikisha nyuma y'umwaka n'igice ambasade y'u Rwanda muri etazi ndabizi ko mwabyumvise ku yandi maradiyo cyangwa se ku rindi tangazamakuru ariko amakuru mfite nuko uyu munsi nako muri no minsi iperereza nyaryo atari ukwamagana gusa rimeze rigeze kure rijyanye n'imyitwarire ya ambasade y'u Rwanda muri Amerika inzego z'umutekano ikibazo ziragifata au sérieux ntabwo ari bya bindi bisanzwe bimenyereye ko ariko nta nubwo nanavuga ko ari ubwa mbere gacinya majoro gacinya atari aba general de brigade ubu ngubu ni general mu Rwanda yigeze kuba abanza ari wabaye attaché militaire wa mbere ahangaha mu Rwanda muri Amerika yirukanwa ahangaha kubera iyo myitwarire nk'iri ya Charles Nageruka ndetse na Nyakarundi imyitwarire ye yahawe Zare Marque inshuro nyinshi uyu munsi Charles Nageruka nawe ateje ibibazo ambasade y'u Rwanda ibyo gihe mu gihe ibyo ngibyo biba ushinzwe ubanye n'amahanga wa Amerika Anthony Blinken yagiranye inama n'abaperezida bo muri Afurika ariko amakuru dufite kuva i Kigali nuko Kagame ngo ahekenye amenyo cyangwa se ababajwe no kuba ataragaragaye muri iyo nama ntabwo nzi impamvu ashaka kugaragaramo cyakora abagaragayemo si benshi perezida wa Kenya yagaragayemo wa Niger na Nigeria nibo bariho baganira kuri Zoom bavuga ku bijyanye n'umutekano bavuga kuri COVID na economy Kagame akaba atumva ukuntu bavuga umutekano batamuvuze ariko iki ni ikimenyetso cy'uko atangiye kuba irrelevant mu karere ndabizi ko benshi bavuga bati byaratinze ariko biriho biragenda bifata isura Kagame yari gitangaza nta nama na zimwe atajyagamo uyu munsi yes ajya mu zindi za UN bya broadband n'ibindi ariko kumva bamuhambahamagara bari abaperezida bo muri East Africa nibamushake na busa nibamuvugishe bavuga ku mutekano afite abasirikare benshi bari deployed mu bice bitandukanye bya UN haba no muri Central Africa isigaye igezweho muri iki gihe ibi ni ibikwereka nyine urwego asigayeho cyangwa se ku bintu biriho bifata nibura isura twakabaye twarifuje ko byaba byarafashe kuva kera abanyururu baraswa izi nkuru zimwe ndimo kuvuga ntabwo nzigarukaho kumva barasa abanyururu
ngo bari bagiye gutoroka ngo bari bagiye kubaha amazi barangije ngo basunika umupolisi hanyuma ngo barirukanka baza kubarasa namwe muzi ko zigereza zubatse ntabwo ari kasho za polisi ni gereza ya Kirehe yarifungiyemo abantu bagera kuri 50 na ariko kumva ngo muri gereza abantu ngo basunitse umupolisi barirukanka ntibanavuga ko yenda ubwo bamurushije imbaraga bamwambuye n'imbunda barirukanka ngo barangije babaye ngo barasa mu kirere ngo bahagarare ngo ntibahagarara bageze aho ngo barabarasa aba ni abantu ni story iyo nibyo bashaka ko byandikwa mu itangazamakuru nibyo bashaka ko bivugwa ku buryo umukuru wa polisi we yafashe n'ijambo akavuga ati ndagira ngo mbabwire ngo n'abandi bantu bashobora gufungwa mwumve muri ayo magambo ngo n'abandi bashobora gufungwa muri bakajyanwa muri polisi haba muri kasho za polisi haba muri gereza zisanzwe ngo be kuzishyira mu kaga n'abashobora gufungwa ntabwo yavuze bari cyose muri gereza niba banumva na radio cyangwa se niba ari message y'abantu nyine bateganya gusimbiza icyo bashaka kuvuga ariko uwafata story yuko bari abantu barashwe bahunga nuko koko waba ufitiye icyizere iriya leta nibyo bavuga byose ukabubyemera ya ni assassination ni execution ni ukurasa abantu kubera ko bashaka kubica ku mpamvu yenda tutazi icyo tubona nuko babaye executed barashwe baricwa story zindi bakoze nizo leta y'u Rwanda ishaka gushyira hanze ngo abe ariko yandikwa ari kwivugwa ibyo ntabwo twebwe dushobora kubivuga muri ubwo buryo bashaka kubivuga n'abantu bishwe ndetse bakwiriye gukurikirana ndagaruka kandi ku nkuru nako sinyigarukaho inkuru ya mushiki wabo ariko sinyitindaho ndaza kuyivuga nsoza aho batangiye kumukorera ubugenzuzi ariko ubugenzuzi bw'itangazamakuru kuko yabimye access nta mibare ntabwo abereka uburyo ibintu byo muri francophone bikoreshwa ariko itangazamakuru ryakoze investigation yaryo Libération yasohoye ikinyamakuru article ivuga uburyo bavuze ko bazajya baba transparent bakerekana imikoreshereze y'amafaranga ariko ko bashize umwaka wose nta na kimwe berekana ariko ahubwo mu byo babonye basanga harimo isesagura ry'amafaranga rikozwe na mushiki wabo ubwe ndetse n'umuassistant we ngo bita omniprésent ngo kubera ko ahantu hose abari iyo ni agabyiniro bamuhaye ahantu hose mushiki wabo ari ngo abahari mwege twege turabizi twaranabivuze muri ibi biganiro byacu bajya kujyayo ko ari maneko bamuhaye ubu ni reporting buri kintu cyose ubu nawe bakavuga ko yangiza amafaranga yakubye inshuro ebyiri spending amafaranga yakoreshwaga ari ayo kurya kugenda mu ngendo ngo za first class n'ibindi n'amaresitora ibintu bakoze bisa nabo bagaragaza ko harimo isesagura ry'umutungo ritari ngombwa rikorwa na mushiki wabo ndetse na Désiré Nyaruhirira iyo nkuru iri muri Libération bazashobora kuyisoma mushobora kuyisoma ariko biragaragara ko yatangiye gukora scrutiny yenda mu minsi iri imbere bazashobora gukora ibirambo nk'uko babivuze ko bazakora bazerekana imikoreshereze y'ayo mafaranga ariko ikinyamakuru cyagenda kivuga kiti aba bantu nta nubwo mu Rwanda byaba binakwiriye nta nubwo byumvikana ngo urete gusa gupromotinga francophone muri Afurika kubona baraciye igifaransa kitakiri inyambere mu Rwanda droit de l'homme ari ikibazo mu Rwanda bakarenga bakabaha iyo ntebe ariko uyu munsi umukuru wa OIF bavuga uhembwa hafi ibihumbi 500 by'amadolari bavuze ko ari twasaka birenga 300 by'amayeho ariko none batangiye kumwibazaho ku bintu by'imikoreshereze y'umutungo ibyo rero bikaba atari icyo bigamije gusa ahubwo bigaragara ko n'abantu bagiye begura abegujwe bagiye bagarukaho kenshi bigenda bizagaruka muri evaluation y'imyitwarire ya mushiki wabo na n'u Rwanda muri rusange ibi sinzi ko nabitindaho ariko bavuze ko imikoreshereze y'amafaranga yiyongereho 54% ibyo bavuze kumye kuri za expenses zikorwa na Désiré
urumva rero mu myaka kandi ahangaha ni kuva muri 2018 biteye kwibaza ariko nyine kuri twebwe nk'abanyarwanda nta gitangaza kirimo ariko u Faransa nabo yenda buneho bushobora kuba busobanukiwa neza na nibwo bushobora kuba busobanukirwa neza n'uwo badiringa nawe uwariwe reka nongere ngaruke ku bintu leta y'u Rwanda cyangwa se inkuru zagiye zisohokana bavuga ku runana nyarwanda ruharanira impinduka aho bavuga yuko ngo harimo abantu bari ngo bavuze ko bafatanya ngo n'ubugande ngo muri gahunda yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo harimo ngo rudu runana ngo amasezerano y'urudu runana ariko ibi bikaba bije bikurikira inyandiko nyinshi cyane zimaze iminsi zandikwa mu Rwanda zisa naho zigamije gutunga urutoki Perezida Museveni ariko kuri ibi ndaza gusaba ko ashire kamana akaba ari chef wa communication y'urunana arke urunana nyarwanda ruhanira impinduka ndetse akaba ari n'umuvugizi w'urunana aze kugira komantere abikoraho mu kanya katarambiranye naje kuganira kandi uyu munsi na Pasteur Habimana Jean Claude kuri reaction ya y'abajenerale n'abademobe n'imitwarire cyangwa se ukuntu abantu b'inkera gutabara bafashwe mu Rwanda turaza kumwumva muri ikiganiro ntabatindiye rero dekampe ikaze bwana Ashire Kamara numve ko tumufite muri studio noneho ikiganiro cyacu duhite tugitangira muri izo ngingo nyamukuru nababwiye Ashire Kamara niba unyumva nguhaye ikaze muri ikiganiro uyu munsi niba unyumva nagusaba kugira ngo ubanze ugire amagambo make uvuga gusa kugira ngo ube ko mikoro imeze neza noneho dutangire nkubaza bimwe mu byo nari maze kuvuga muri introduction cyangwa se mwiri buriro ry'ikiganiro ndakumva neza Jean Paul ndagushimira kuba wantumiye muri iki kiganiro ndasuhuza n'abanyarwanda bose by'umwihariko abakunzi ba radiyo iteme ndetse n'abanyamuryango b'urunana nyarwanda rwanda impinduka ARC ubwo twakomeza ikiganiro urakoze cyane Ashire ndagira ngo ndetse mbere y'uko njya muri genda muri ziriya ngingo navuze mpere kuri iyi ngingo nari ndashorejeho ye ikinyamakuru cyanditse kivuga ko urunana nyarwanda ruharanira impinduka ARC ubereye umuvugizi ko ngo hari ibiganiro mufitanye na Rudi urunana ndetse ngo bibera mu gihugu cya Uganda ntibanatinya no kuvuga ko ngo igihugu cya Uganda nacyo ubwacyo kibifitemo ukuboko ibyo ariko bikaza bikurikira inyandiko zimwe zagiye zisohoka mu binyamakuru nk'igihe bivuga ngo Museveni ngo yirengagije ngo yanze gufata gutabara abanyarwanda bakavuga ko ngo hari ibindi bisebanya byinshi cyane by'ibinyamakuru hari ndetse n'umuntu wanyandikiye umukunzi w'ibiganiro byacu yahise anyandikira arambwira ati se aba bantu bibagirwa izindi nkuru ziri mu binyamakuru byabo aho bagendaga bamuha imudari cyangwa se imidari bamushimira bamuhamagaye bakamushimira imbere y'abanyarwanda bose kuri televiziyo na radiyo bavuga ko yakoze ibitangaza ari babafashije none uyu munsi bati yarabirengagije ibi bintu wowe umaze kubibona ndetse nk'urunana wowe uratekereza ko byaba bigamije iki Ashire Kamana reka abariyo duheraho mu kamagambo magufi cyane noneho tujye ku zindi ngingo urakoze cyane Jean Paul ndagira ngo iyi nkuru nta nubwo twanayitindaho cyane kuko umuntu agiye afata umwanya cyangwa se agaha agaciro ibintu iriya leta ya Kigali yandikisha mu banyamakuru cyangwa se no mu nzego z'umutekano zayo ni ibintu twaba turimo gutaho n'umwanya ariko icyo twavuga cyangwa twakwibutsa abanyarwanda ni ukongera kwibuka umubano w'u Rwanda n'Ubugande ukuntu u Rwanda rwagiye ruhungabanya hashize imyaka myinshi cyane ngira ngo muzi abantu bagiye babura ubuzima muri kiriya gihugu abashimutiweyo ndetse n'ibindi bikorwa byose byagiye biba ubona ko igihugu bagihungabanya cyangwa se bagishyiramo umutekano mukeya kandi bikozwe n'inzego z'umutekano za Kigali za leta ya Kigali ibi rero ntago ibyo banditse uyu munsi ntago bitandukanye n'ibyo bagiye bakora n'ubushize
ni ibintu bigamije gukomeza gushotorana ni ibintu bigamije gukomeza guharabikana no kwerekana ko Perezida Museveni cyangwa se igihugu cy'Uganda atari igihugu cy'inshuti y'u Rwanda cyangwa y'Abanyarwanda ndetse twanabihuza na ziriya nyandiko zasohotse nduva mu kinyamakuru igihe n'ibindi binyamakuru aho byavuze ko Perezida Museveni ngo atigeze afasha inkotanyi ibi tukaba tuzi ko ari ibinyoma nk'uko wari ubivuze mu kanya inshuro nyinshi Perezida Museveni yagiye agera mu Rwanda yakomewe amashyi n'abaturage kandi anakomerwa amashyi n'abariya bategetsi bayoboye FPR ikikana none twagifata nk'ubwoba ni ubwoba twafata nka bya bindi dukunze kuvuga ngo umwera uturuka ibukuru ni ubwoba kuko aho umukuru w'igihugu yikanga ikintu cyose n'abantu bose usanga babonamo abanzi cyangwa n'ibihugu baturanye ukabona ko ayibonamo abantu nibutse abadukurikiye yuko ejo bundi ntagiye gishize kinini igihe yari agiye gutanga amapeti ku basirikare ngo bari bashoje amahugurwa yarongeye nyuma y'imyaka 27 cyangwa se tuvuga imyaka 31 asa nk'uri mu buyobozi cyangwa se ubutegetsi bw'u Rwanda yarongeye avuga ibijyanye n'intambara asa nk'ubwira abantu ngo nimwongere ngo nihagira abantu batera u Rwanda cyangwa se baruvogera ngo hari ikiguzi ngo kizaba mbese uyu muperezida n'inzego ze umuperezida uko akora uko atekereza ubona ko n'inzego ziri muri kiriya gihugu cyane cyane izishinzwe umutekano ariko tubona ko zashinzwe ihungabanya ry'abanyarwanda ubona ko bakora kimwe ubona ko icyo bagamije ari uguhoza abanyarwanda mu gihirahiro icyo bagamije ni uguhora bafashe ku cyo twakwita ngo feri bikanga abanzi aho babonye hose ubwo rero icyo nabwira abanyarwanda by'umwihariko abanyamuryango b'urunananyarwanda ruhanira impinduka nuko aya makuru ari ibinyoma byuzuye aturuka i Kigali mu gushaka gukomeza guhungabanya cyangwa se mu gushaka kwerekana ko igihugu cy'Ubugande na perezida wacyo atari inshuti z'abanyarwanda ndumva ari ibyo nyine n'abasubije Jean Paul murakoze urakoze cyane ashiri ndagira ngo mpite yenda nta nubwo ndi nshaka nabwo kuza kubitindaho cyane kuko ni evenema cyangwa se ni ibyabaye uyu munsi mu Rwanda gahunda ya Adeline Rwigara yo kwitaba RIB uyu munsi akaba makuru dufite nuko naho yari yongeye nk'uko yari bari babimusezeraniye cyangwa se bari bamubwiye ko agomba kujya muri RIB ntabwo nzi no ku na RIB yenda kubivuga niba cyangwa se guhamagara kumuhamagara ngo akomeze kumaze ibibazo ari uko ifite yumva ifite case cyangwa yaba ifite urubanza ikurikiranye uretse gusa kuba yenda nige nahoze mvuga nti nibangura inzira se bafite impamvu babumva bashobora kuba basa nk'aho bavuga bati yenda hari ibintu yavuze nituramuka tutagize terekanya amakomvokasiyo yenda hari se bazavuga ko ntacyo twakoze se mwabikozeho iki ntabwo nabwo ubwabyo njye nshobora gusobanukirwa no kuvuga ngo abantu bashobora kujya ahantu batatumiwe cyangwa se bashobora kumva ibintu baguyeho ahantu bidafite ikintu na kimwe RIB ubundi n'abagenzacyaha n'abantu bashobora kuba bakurikirana bakora za investigation ariko zo kubuza icyaha gukorwa kugira ngo hataba crime cyangwa se bagomba kuba bariho baba preventing cyangwa se bashaka gukumira ibintu mu cyongereza bita deterrence gukumira icyaha kitaraba cyangwa se kuba bafite investigation barimo gukora ku kintu runaka ntabwo ari abantu bashobora kujya kumva ibiganiro by'abantu cyangwa se avisa abantu opinion z'abantu statements z'abantu ubundi ntabwo ari yo role ya RIB ntabwo ubundi yari yo role ya RIB umuntu ashobora kuvuga ibintu ashatse byaba bitakunejeje cyangwa se bikunejeje cyangwa se bikugira uncomfortable
ntabwo urwego rufite inshingano nkaziriya urwego ruhembwa n'abaturage rujya kwirirwa ruta igihe rujya gusiragiza abantu abanyarwanda mu bintu bazi ko batariho bakumira crime batariho bakora investigation y'ikintu runaka icyaha runaka gusa kugira ngo berekane ko bashobora kubikora gusa anyways ashire yewe kuri ibi ntabwo njya nditindaho rib nagiye numva ukuntu ihamagara abantu nka bakarasira ingabirese abandi bantu bose bajye bakavuga bati twahamagawe nta kintu na kimwe karasira we yaravuze ati ibyo bambwiye hari ibintu bimwe nabujijwe kuzongera kuvuga ariko ikintu kimbabaza ni ukumva urwo rwego rushobora gukomeza kuba urw'amenyo kwiha urw'amenyo bafite abantu bafite biro bafite izo offices babahaye imfasha resources zo kubafasha gukora akazi bakavuga bati umuntu niba yavuze ibintu bitatunejeje cyangwa se batekereza ko biri sensitive cyane ku mukuru w'igihugu cyangwa se umuryango wa perezida w'igihugu tugomba natwe kurushanwa tugomba guhamagara tukajyayo kugira ngo batavuga ngo ngo turarebera gusa biriya bintu njye mbona harimo ubujiji bwo kudasobanukirwa n'inzego za leta n'akazi bakora ubwako ndetse no gusuzuguza inzego bashinzwe kuko muri rwa Rwanda ibyaha si uko bivuze ibintu bikwiye gukumirwa ni byinshi cyane ibintu bikwiye gukurikiranwa birahari ariko kujya kumva statement ngo wumvise kuri YouTube ibintu nabivuze kenshi reka mbirekeraho ariko uyu munsi niyo evenement yariye nayo iri mu byabaye uyu munsi hariya mu Rwanda bibabaje cyane kuko famiye ya Rwigara nibaza ko iyi leta nayo yarasaze ku rundi ruhande yarikwiriye kuvuga uti nyagasani udufashije iyi kaya ya Rwigara yarikwiye kujya ku ruhande ariko uyu munsi nibo bakomeza kuyigarura bazi neza ko muri investigation bakaba bakora hagombye kuba harimo iy'urupfu rwa Rwigara ashire ngusubije ijambo niba nawe ufite commentaire kuri iki kintu hanyuma nacyo tukakivaho yego urakoze cyane Jean Paul mu by'ukuri hari ibintu nshaka kuvuga ariko amagambo y'ikinyarwanda agenanira kubera ko wenda ikinyarwanda kidafite utagihuza n'izindi ndimi ngo ubone amagambo neza nk'uko ubushaka kubivuga ariko ubu butegetsi bwa FPA bugendera ku kintu twakwita ngo imoralite no kuba indinyi ni ukuvuga ngo ikintu cyose gisanzwe gikorwa gihabwa agaciro kandi ari ikintu mu by'ukuri gifite ireme cyubaha ubuzima cyubaha kigirira neza abantu yacanye ukubiri nacyo niyo mpamvu tudashobora no kuyitegerezaho ngo ishobora gutekereza ngo irebe ibyo yakora ibyo byose ukabyongeraho ubwoba iyi FPR yabibye mu banyarwanda aho umuntu usanga aho kugira ngo yikange ko atagize neza akikanga ko atagize nabi ari byo bigaragaza uru rwego rwa RIB uko rukora kuko unakuyeho iyi kesi ya madamu Rwigara wasanga hari n'izindi ngero nyinshi cyane aho uru rwego rwagiye rukora ibintu bidasobanutse ariko bakabisobanura kandi abantu bose bakabisingiza nicyo kintu tubona muri sosiyete nyarwanda binahura na wa muco wo guhakirizwa abanyarwanda benshi reka nanyandikiremo abanyarwanda benshi twaba dufite aho igiturutse ibukuru cyose igiturutse ibwami cyose kigomba gusingizwa kigashyigikirwa kigakorwa kuko njye nta nubwo ndeba amategeko ngo bayaturutse hejuru kwa Perezida Kagame cyangwa se mu bategetsi b'u Rwanda ndeba abantu bari muri uru rwego bitwa ko bize iyo ugiye gufata umubyeyi nk'uyu nguyu ukamushinja ibintu byavugiwe muri prive muri vie prive ni ukuvuga ibintu bitabaye na public ntigeze akoresha mitingi ntigeze ajya kuri radiyo runaka ngo ajye kuvugira ibyo bintu yabivuze mu muhango wo kwibuka umufasha we vise iyo ugiye gufata ibyo bintu mu by'ukuri urukiko ruramutse ari urukiko rurimo abantu bigenga kandi urukiko rwigenga iki cyaha nta nubwo gishobora kubaho ahubwo we yaba akurikirana ati ibi bintu mwabikuye hehe kuko
ari umucamanza cyangwa se n'urwego rukora neza rwavuga ruti ibi bintu ntabwo byabaye public n'ibyo muri privé icyo gihe nta rubanza rugomba kubaho ngira ngo Jean Paul ibyo bintu wendura nabizi ko unabikoramo nanjye hari ukuntu njya mbikoramo ariko nicyo kibazo kiri hariya none ukareba ukavuga uti ese bizasaba iki kugira ngo aba bantu bakorere izi nzego bibuke ko nabo ibi bintu bishobora kubabaho kuko mu myaka 2017 Kagame ategeka kiriya gihugu twagiye tubona abantu babaye abatoni bugacya bakaba imfungwa bugacya bakicwa bugacya bagashyirwa ku byo bitwita ngo ni agatebe bakibagirana burundu aba nabo bagomba kumenya ko igihe cyabo kizagira ntabwo mbibifuriza ariko barimo gukora mu buryo bugaburira iyi sisiteme ya Kagame kugira ngo ikomeze ikore nk'ibyo ikora byo gukandamiza abanyarwanda no gufata inzego z'ubutegetsi zikandamiza abanyarwanda zibahohotera aho kugira ngo zize zizane ibisubizo ku bibazo bahura nabyo ibibazo by'ubukene ibibazo bijyanye n'imirire ibibazo bijyanye na sante ibibazo bijyanye n'umutekano mbese ibibazo rusange iyi leta rero icyo twavuga nuko yakoze ibintu byinshi cyane bituma nta muturage n'umwe ushobora kuyizera ari naho mvuga nti Jean Paul Mukanya wibazaga ati ikikubabaza ni uko bakora ibi n'ibi mu by'ukuri nibyo ikitubabaza ni ukubona u Rwanda ruyobowe muri ubu buryo mu 2021 ariko nanone tunasubiye inyuma cyangwa se tunashishoje tugakira mu bwenge nta kintu na kimwe dushobora kwitega kuri iyi FPR n'ikandamiza ryabo cyangwa se n'iki gitugu ndengakamere bakorera abanyarwanda icyo rero twavuga ni uko twakomeza gukomeza abanyarwanda muri rusange cyane cyane madamu Adeline Rwigara kubera ibibazo arimo kugenda anyuramo ariko tukabwira n'iyi FPR ntabwo tujye tubwira abantu ihohotera gusa nayo tujye tuyibwira tukabwira na FPR yuko ubwami bwa kera hari ibyo bwakoze bukandamiza abanyarwanda bigera aho bwishyura ikiguzi ubutegetsi ko bwagiye busimburanwa hari amakosa bagiye bakora bagenda bishyura ikiguzi cyabo nabo ni iminsi mikeya iki kiguzi cy'ukuntu bakandamiza abanyarwanda bakacyishyura kandi iyo tuvuze ubutegetsi tuvuga abari muri ubu butegetsi tukanavuga n'ababukorera abatuma bukomeza gukora aya mahano abo bose bamenye yuko ibyabaye ku bandi nta exception nta gitandukanye nacyo nabyo bagomba kwitegura atari ibimeze nk'ibyabaye ku bandi ntabwo ari uko bamenasa ntabwo ari ukubabwira ko bazagirirwa nabi ariko turimo kubahana tubabwira yuko amakosa yakozwe mbere n'ingaruka zayo nabo nibo bakomeje kuyakora kandi bakanarushaho ndabizo ngaruka zizabageraho naba ndekeye aho ngaho Jean Paul ashire hari ikintu bavuga guti gushaka statement cyangwa se kujya no mu birori by'abantu bakagira ibyo bakwemo ariko reka jyewe nongereho ko hari ikintu ubundi ibintu byita beliefs cyangwa opinion ibyo wiyumvira wowe muri wowe ko ari ukuri cyangwa se igitekerezo cyawe bwite byaba icyo wiyumvira ko ari ukuri nubwo byaba atari ukuri igitekerezo cyawe bwite ufiteho ownership wowe ubwawe wemera kuri wowe ntabwo ari ikintu waza kubazwa na leta uko byagenda kose ntabwo waza kubazwa na leta ngo kuki wemera ibingibi ko uko ari kubyemera ubundi ahandi hantu hakurikiza inzego zikora akazi kaho impamvu abanyarwanda rimwe na rimwe hari na hamwe bibagirwa bakavuga bati biriya bintu yenda hari impamvu bumvise ibintu yavuze niyo mpamvu bamuhamagara speculation twebwe dukora zishingira kubera ibyo tuzi kuri leta y'u Rwanda ariko ntago zishingira kuko ngo ibyumvikanye byari bikwiriye kuba byahamagazwa na leta uretse leta y'imburamukoro leta itafite yenda akazi cyangwa se abantu bari muri leta bari sensible cyane ku buryo bavuga batige babawe ibintu bavuze biraduhungabanyije kandi ni leta ubundi niyo yakabaye iri strong kuruta n'abaturage none ubwayo niyo ihangayitse kuruta abaturage ndabona dufite na Tabitha Gwiza kuri uyu murongo akaba ari n'umuvandimwe wa Adeline Tabitha kuri iyi ngingo ngo ayikaze niba hari icyo ushaka kwivugaho ntabwo nyitindaho ariko ijambo ni ryawe murakoze Jean Paul muranyumva
ndakumva turakumva ubwo okay murakoze nange narimba kurikiye numva muvuze kuri kiriya kibazo cya Deline ndaribwa ribwa ndavuga nti kanze nange ngira icyo mvuga atari uko hari igishya nje kuvuga uko mwabivuze neza ni ukugira ngo gusa nshimangire iby'izi nzego zo muri kiriya gihugu zanze zimaze abaturage zitwa inzego zigira inzego cyangwa ingirwa nzego ingirwa nzego afete nta nubwo ari n'inzego ingirwa kuko ibintu bakora n'agahinda rwanda barabica izuba riva barabarasa ku manywa y'ihangu abumva ribu yahamagaye abakoze ibyo byaha bamaze abanyarwanda ngo babajyanye bajye kubabaza ibyo bagomba kubabaza ahubwo baririrwa bahamagara umubyeyi nka Deline biciye umugabo barasenyera baramusenyera baramufunga baramutoteza baramwiba niwe biriza muri iyo ribu yabo yicayemo amasaha 8-10 bamubaza bamutorukira nanjye ngo bamubaza bamubaza iki yakoze iki niki yavuze kitari cyo niba hari n'icyo yagombye kujya kubazwa niki yavuze ese buriya bo wajya mu mazu yabo harya bavugiramo ibiki abagome abicanyi ko umuntu atakibona n'icyo yabita n'icyo yabavuga kuko bisigaye byararenze abanyarwanda barakora ukoze ntahembwa umuntu baragenda bakamufata umwana w'umusore bakamurasira imbere y'abaturage izuba riva abanyururu babamaze hari n'umuntu wari uherutse kunyandikira arambwira ati nyabuneka nimutabariza abanyururu babamaze ndavuga nti ariko uyu we arabona najya kuri radiyo tukajya kuvuga ngo turatabariza abanyururu nta evidensi dufite bukeye bati barashe abanyururu batanu bariya ntabo twamenye abanyururu ngo babamaze ariko abicanyi igihugu cyose ntabwo uzumva iyo ribu yabahamagaye ahubwo ngo barahamagara Deline yewe ibi bintu by'iyi leta byamunyumvishirize bimaze kugera hahandi umuntu avuga ati ariko aba bantu nta ruhengekero nibyo zina bahaye niba nta ruhengekero aba bantu umuntu azabafata he bamaze abanyarwanda babica igihugu cyose hari imiborogo ababyeyi bararira abana bararira kuko ababyeyi babo babamaze ababyeyi bararira abana babo babamaze ariko ngo barahamagara Adeline madamu wa Rwigara ngo najye kwirirwa muri riba hicaye bamutorukira iyicarubozo ririya n'iyicarubozo bari kumukorera babwire uwavuga iby'aba bantu bwakwira bugacya umuntu ntakibona n'uburyo bavuga hari ubugome mwabavandimwe hari ubugome hari n'ubugome ubugome bw'aba bantu nawe ukuntu umuntu yabuvuga ese bajya kubwiga mu mashuri babwirize mu mashuri ese biriya bintu birandenga ubugome nka buriya umuntu aba yarabukuye he ko bigera aho bikakurenga umuntu agatoteza abantu agateranya abanyarwanda barabateranyije imiryango ntikibana bararyana guhera ku bavandimwe ukageza ku babyeyi ukageza ku bana n'ababyeyi ibyo babivaho barabica barabamaze ibyo babivaho baratoteza umubyeyi bakamwicira bakamwiba bakamusahura n'ubu ngo baramwumva ashire niwe uvuze ati bajya bibuka ko ibi bintu bakorera abanyarwanda nabo bizabagaruka ku mutwe kuko ubu kandi muri aba birirwa batoteza abantu haba harimo ababyeyi bafite abana agataha akabwira umwana we ati ndagukunda akabwira umugore we ati ndagukunda yiriwe yica abandi hariya numvise ngo Kagame ngo agiye kugira ngo umwuzukuru wa kabiri yagira ngo mwibutse ko abo bana ari kwica abo babyeyi ari kwica yamaze nabo bakwishimira kugira abuzukuru
reka mbwire na nyiramongi cyane nibaza ntiko uriya nyiramongi ni umubyeyi burya abagore ababyeyi b'abagore barangwa n'impuhwe ariko nk'uriya muntu yaramwitiki yamwitiki igihugu cyose baratoteza abagore barabamaze batitwahaye agaciro umugore umugore ni uwuhe n'umwe wahagurutse ngo ajye kuvugira Deline avuga ati uyu mupfakazi ni mu mwamahoro ninde nyiramongi se bari abagore b'imitako bari mu nteko ishinga amategeko se nanjye ngo uyashinga sinzi icyo umuntu yabyita nabyo ninde ariko nyiramongi we ngo agiye kugira umwuzukuru wa kabiri umunsi umwe uzabyica cyangwa muzabyicuza kwicara munezere ngo muragira abuzukuru ngo abana banyu bameze neza baratwara amamodoka imisoro y'abanyarwanda n'ibyo abanyarwanda mwarabamaze baratwara amamodoka ngo y'amamiliyoni murambura amasaha y'amamiliyoni mu misoro y'abanyarwanda mwarangiza mukajya kubica ha umunsi n'umwe izabagaruka ku mutwe murakoze Jean Paul tabita urakoze birababaje cyane biriya bintu bituvuga ntabwo dufite ibisobanuro byabyo kuko mu by'ukuri ni nka mafia zishinzwe kurengera master cyangwa se chef wa mafia ibindi tugiye gushaka logique muri iriya mikorere natwe ubwacu ari igihe dushobora kuyoba ariko kubishyira kubibibutsa no kumenya ko ingaruka zabyo zihari ni byiza cyane kuko mwizere ko ziriya ntebe iriya ngoma bariho ntabwo aribo bari bayicayemo kuva Rwanda rukiba hari abayibanjemo uyu munsi badahari kandi bo ntibakoze ibitandukanye kugira ngo noneho bavuge ko bo tretema yabo izaba itandukanye reka nkomeze iki kiganiro cyacu ibi ngibi rero tuzabigarukaho niba bibaye ngombwa kuko iri siragizwa niba rigikomeje ibyo byose leta yo ifite intention ifite icyo irimo ikora cyangwa se niba yaranakigezeho cyo gusiragiza abantu si ubwa mbere byaba bibaye nk'uko nabivugaga tuzakomeza tubyamagana tuzakomeza tubibibutsa tunabibabwira kugira ngo batazibaza ariko badushyize fime ku maso ko ibyo barimo gukora ngo kubera ko bafite icyapa cya RIB bafite za badge za RIB ngo noneho ngo ibyo byonyine birahagije tuvuge ko bari mu kazoya ibyo rero n'ibindi ndaza kugaruka kuri iriya myitwarire nabwo nizere ntashidikanya ko uretse nabo ubwabo iyo bareba ko umuntu nkayibingira umuntu nka muhire abo bantu mvuze bombi uko ari babiri n'abantu babaye ba chef d'état major b'ingabo zitandukanye za reserve forces kuri ibingira ndetse na air force kuri muhire Charles ariko reka ne gutinda kuko dufite gahunda ndende ndumva tabita yaramaze mu kanya kuvuga ibijyanye n'iraswa yagereza yagize neza reka yenda bariho transition nyikorera kuri iyi gereza abantu baraswa ngo birukanka ngo basunite polisi ibi byose bijyanye n'uburenganzira bwa muntu mbere y'uko njya kuri ikintu cy'uburenganzira bwa muntu nagira ngo mbanze nshimire umuntu abakunzi ba radiyo iteme abakunzi b'ibiganiro byanjye cyangwa se byacu n'abakunzi ba gahunda zacu banyandikiye nyuma y'ikiganiro nakoze mu gihe n'icyubwo nari kumwe na ngombwa Benon aho bambwiye bati Jean Paul turatandukanye ndetse wumvise nabi cyangwa wasomye nabi biriya bintu bya Marie cyangwa se Ingabire Marie Makire aho yavugaga ko u Rwanda niba ari urwa mbere kubahiriza amategeko ati Afurika yarapfuye ubwo icyo ngo yavugaga jyewe navuze ko twemeranye aravuga ati wamwumvise nabi icyo yavugaga ntabwo yavugaga u Rwanda nk'igihugu ahubwo yavugaga abaturage abantu benshi mwarabyumvise nabi ariko yavugaga ko ari abaturage kandi koko nyuma yaho yatanze example ngo z'abantu bambaye agapfukamunwa ngo bagashyize ngo munsi y'umunwa
ahubwo giye ubwo yanabivugaga narebaga n'abanyamakuru bicaranye bombi nta numwe warukambaye niwe wenyine warukambaye niba ariwe yacuriraga rero simbizi ariko niba rwo rugero yabaheragaho gusa nashimiye uyu muntu watwandikiye avuga ati ingabire aracyari umumotsi ingabire ntabwo yibeshye abo yavugaga hanubwo yatunze urutoki leta y'u Rwanda ahubwo yavugaga ko amategeko arahari ahubwo mu Rwanda abaturage aribo batayubahiriza waraseka abaturage ntabwo aseka leta ngibyo rero bimwe mu byo abatwandikiye batubwiye ubwo nkagaruka kuri icyo kintu cy'uburenganzira bwa muntu ndakivuga muri rusange ndetse ngifatanye na n'ubutabera cyangwa se procedure ya y'inkiko ashire kuri iki kintu ubwo rero cyanshi mvuze ngo iki kintu mba mvuga issue on this issue ngari ikintu nka thing ni donc kuri yisije ko nagiye mbyumva ndiho mvuga nti ikintu tukiveho mba mvuga nti yishu yenda tuyiveho kuri iki kibazo yenda bari ko mbivuga kuri iki kibazo cy'uburenganzira bwa muntu hari uko kurasa kw'abanyururu ndagira ngo mbijyanishe n'iyi procedure yo kumva ushobora gufata nk'abantu nyuma y'umwaka n'igice ukambwira ngo abantu bahoze bivuga uti donc twahoze tubiganira ku ruhande abantu bamaze umwaka n'amezi utarigera wereka ubutabera mu gihe constitution inyuranya cyangwa se inyuranyije n'iyo myitwarire ashire jyewe ikibazo mfite si uko ari ubwa mbere cyangwa ubwa kabiri tubibonye ariko nk'inkiko umucamanza uri genuine cyangwa se umuzima ukurikiza itegeko nshinga ukurikiza amategeko uzi procedure cyangwa se aha amategeko yubahirizwa imanza z'aba bantu ntizakabaye niziba zigikurikira kubera iki habaye delay mu kujyanwa mu rukiko yenda wanayita necessary delay hari ibintu bimwe byabaye hari ahantu bari bahishe bari bapfundikiranye tutazi icyo babakoreshaga none igihe bapfunutse muri iyo silence muri uko guceceka akaba aribwo wumva bavuga ngo bemeye icyaha ubufatanye icyaha mu gikorwa cyo kwambutsa no kwambuka mu buryo bunyuranyije n'amategeko uburenganzira bwa muntu amategeko ibintu mu Rwanda ibyo bintu bibiri bitubashyirizwa ibintu bidakurikizwa ariko aho kugira ngo bagende bavuga bati reka tugende twikosora gake gake amaraporo amaze kuba menshi tunyuranye tubabwire yenda twerekane ko ibyo bavuga ari ugukabya ari ukubeshya cyangwa se dukore ibitandukanye ndetse ubutabera turiho dukora improvement cyangwa se turiho twivugurura ahubwo basa nk'aho bamaze nk'abandi bavuga ngo reka noneho ni way of life cyangwa se nibwo buryo bwa niko babaho nibyo bamenyereye ndetse reka tubikore cyane ndetse sinzi uko nshobora kubivuga ariko ndagira ngo izi ngingo ebyiri ari bariya abantu ukabona kugeza uyu munsi nta na rimwe turigera urabona mu kuvugiza polisi araza akavuga ati ndagira ngo mbabwire ngo abantu bazanafungwa n'ejo bundi no mu gihe kizaza bajye bamenya ko biri ari ukwishyirandaje none se kubona urubanza bwo rurarangiye ni ukuvuga ngo nta n'umupolisi ntashobora gukurikirwa nta investigation ishobora gukurikirwa na rimwe ndetse n'abavugaga ati ibyo ntibabikurikira baza bajya gukurikira abantu ngo bavuze abapfuye nk'ibyo kuko ntabwo bashobora kubitekereza nk'ubundi ugahita wegzonera umupolisi inaha nubwo nkunze kubivuga n'abandi bakambwira bati ni ukugereranya inka n'imbwa cyangwa se n'ingurube iyo umupolisi bagikiri muri investigation bamuvana nibura muri bya bindi byo ku muhanda bakavuga bati arabakora akazi administrative mu gihe investigation zimwegzonera cyangwa se izindi etape zigakurikizwa sinshaka kugereranya u Rwanda na Amerika ariko nibura
hakabaye hagaragaza ikintu cy'ububuri cyagombye kuba kimaze kuvaho. Ariko kumva umara kurasa umuntu nta yandi makuru dufite uretse ya polisi yonyine ya murashet birukanze ndabara. Polisi umuvugizi wayo ntavuga ati nta kintu nabivugaho ko iperereza riracyakomeje akaza akigizonera polisi ako kanya. Ashire wowe ibi bintu ndabizi ko ni ukubivuga kubera ko byabaye, ni ukubyamagana gusa, ni ukugira ngo Leta y'u Rwanda yumve ko tubifataho note, ariko si uko tugira ngo bazikosora. Ashire ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Jean Paul. Nanone ibi bintu birebana n'aba bantu bakomeje kurasirwa muri za gereza n'uru rubanza rw'abafashwe ngo bari kumwe na Kizito ngo mu cyaha bahimbye ngo cyo gushaka kwambutsa umuntu cyangwa kunyura ngo inzira zitemewe n'amategeko. Ndagira ngo mbabwire ko iyi Leta rimwe bazaduhimbira icyaha kijyanye no kureba, bavuga ati uyu muntu yarebye mu buryo bunyuranyije n'amategeko, cyangwa ngo uyu muntu yarebye ngo afite gahunda yo kugirira nabi ubutegetsi cyangwa kwangisha ubutegetsi ngo abaturage. Ikintu cyose kibaho bashobora kugikoresha kugira ngo bagihinduremo icyaha barege umuntu. Mpereye kuri ibingibi by'abantu barasiwe muri gereza, ndagira ngo nibutse abadukurikiye, nta mezi menshi ashize Ministre Johnson Businge nyuma yuko akanama karuni gahwitiye u Rwanda karubwira yuko rutubahiriza amategeko arengera uburenganzira bwa kiremwamuntu. Businge Johnson yaravuze ati twabyumvise, hanyuma inama mwatugiriye tugiye kuzishyira mu bikorwa. Ariko kuva icyo gihe ibyabaye muri kino gihugu murabona Madamu Rwigara ukuntu yitaba ibintu byo muri prive, murabona izi mfungwa barasira muri gereza, murabona uriya musore baherutse kurasa bakanamubaga bakanamukuramo ingingo. Ni ukuvuga ngo iyi Leta ibintu ivuga byose nta kintu dushobora kuyizeraho, nta na gahunda yabyo ifite. Ari nayo mpamvu abantu ntabwo abantu wavuga ngo ntibavuga rumwe na Leta, ibyo byararenze ibyo kutavuga rumwe, kuko burya umuntu muvuga mutavuga rumwe aba ari n'umuntu nibura watekereje, wazanye igitekerezo, nakubwira ati igitekerezo ntabwo tukibona kimwe. Iyi Leta niyo kurwanywa, niho igeze. Wenda simvuze ngo ihageze uyu munsi, imaze imyaka ari Leta yo kurwanya. Kubera iki nabivuze kare? Ibintu byose biri imuhara, ibintu byose bitubaho ubuzima bw'abantu nibyo yashyize imbere, inzego zose nibyo zikora. Ni gute ufata umuntu afunzwe ukavuga ngo uramurashe? Ese n'uwamurashe ntiyigeze atozwa no kwiruka? Ese ntibazi kwiruka? Kuko ubundi polisi ifite procedure inyuramo, ifite inzira inyuramo kugira ngo ihagarike umuntu, bajya kukurasa ari uko ibintu byarenze ihaniro, kandi bakanakurasa ari uko babona ko nubacika uza kugirira nabi inyungu rusange z'abaturage. Muri aba bantu barashwe nta n'umwe wari uri muri iyo situation ku buryo tuvuga ngo polisi yari kumurasa. Ndetse n'abandi bagiye baraswa muri gereza nka bagasa kure hajya ni gasa kure wahoze ari umuganga. Ibi ni ibintu bigaragaza ko Leta y'u Rwanda ari Leta yimakaje yashyize ubutegetsi bwayo ibushingiye mu iterabwoba. Ugerageje kuvuga cyangwa gukopfura gato bakamwica cyangwa bakamufunga cyangwa se yagira Imana akanahunga, ni ko iyi Leta imeze, ari naho tudashobora guha agaciro na gatoya biriya byaha. Icyambere ibyaha bareze Kizito bamufata, tuzi ko ibyo byaha atari byo. Igitabo yanditse cyarasohotse, amajwi y'ukuntu abantu bakorera iriya Leta twahoze tuvuga ko nabo hari ikiguzi bazishyura igihe nikigera, uburyo bagiye bagambanira uriya muhanzi byaragaragaye, byerekana ko ibi byose ari ibihimbano. Ni ikinamico iyi Leta ikomeje gukoresha no gukina igamije gukomeza gukandamiza abantu, kuko si n'ubwa mbere bibaye. Dushobora no kureba mu mateka ya Hitler, yari afite urwego rwa polisi rwitwaga ngo Gestapo, urwo rwari rushinzwe guhohotera abaturage no kubakanga ahantu hose, niko byakoraga. Uyu mugabo rero, uyu Perezida Kagame, wagira ngo uburyo yashyizeho gutegeka kiriya gihugu, wagira ngo agiye areba bariya abategetsi bose babi babayeho ku isi
maze abagenda rundanya uko bagendaga babikora araza ati reka mikubite ku banyarwanda ibi rero ntago ari ibintu bishobora gutinda ni ibintu ni igihe gitoya nkuko akunze kuvuga ngo ni igihe gito abantu bagafatwa nawe ni igihe gito ibi bintu akabona ingaruka zabyo ngiye gusoza rero no kuba urukiko nyuma y'umwaka urenga aribwo rwibutse kuburanisha aba bantu ku byaha bidafatika no uhereye kuri zeru ukagera ku icumi nta kintu kimwe gifatika iyi leta yakoze muri iki cyaha barimo kurega aba bantu ibi bigaragaza ibintu twakunze kuvuga ndibuka mu kiganiro twigeze gukora tuvuga ngo habaye amahano mu nteko nshingamategeko twerekanye yuko iyi leta iyobowe n'ubwonko bw'umuntu umwe n'agatsiko ke ariko ku bijyanye n'ukuntu inzego za leta zigomba gukora uburyo inzego z'ubutegetsi zigomba kugira imbaraga zimwe zigomba kugira ubwigenge bwazo ari ibintu itazi kandi itanashaka na gatoya urukiko nyarwo ntirushobora no kwitesha agaciro rujya kuburanisha aba bantu urukiko nyarwo ntirwari no kwemera biriya byaha bageretse kuri Kizito ndetse n'abandi bose urukiko nyarwo iyo ruba ruhari ntabwo abantu baba bakomeje kuvugira hanze cyangwa bakomeje guhunga kiriya gihugu cyangwa bakomeje no kuratirwa mu buroko muri prizo kandi bambaye amapingu cyangwa se nta n'ikintu nta n'intwaro n'imwe bafite wavuga ngo irakanga abapolisi ku buryo bagomba kumwica ibi byose rero byerekana ko ari gahunda baba bafite yo gukomeza gukandamiza abanyarwanda kubica kuko abari mu gihugu buriya iyo yumvise ngo agiye muri gereza hamaze kuraswa abantu batanu ahita avuga ati nindamuka ngiye muri gereza bazahita banyica nanjye ntabwo bazamfunga gusa bazanyica bityo rero reka nitwararike nemere nkora ibyo aba bantu bashaka kugira ngo mbone bukeye ariko aho n'abanyarwanda wenda bibeshye nuko wavuga utavuga ugira aho ngaho ukagerwaho ukicwa cyangwa se ugafungwa ku bintu by'amaherere ukagira ukabura ubuzima bwawe icyo rero nabwira abanyarwanda ni uko ibi bintu ni ukubyanga ni ukwikuramo ubwoba ni ukureba uburyo abantu bashyira hamwe kugira ngo iyi leta ya Perezida Kagame iveho nta n'ubwo no kuvuga ngo abantu baganira nayo kugira ngo ibintu bihinduke nabyo ni ukububaha cyangwa ni ukubaha privilege batanakwiriye ni leta igomba kuvaho kubera ko nta projet de société n'imwe igifatika bafitiye abanyarwanda usibye imbunda no kwabibamo ubwoba barangiza bakabica bakabicisha inzara ndumva ari ibyo ngibyo navuga kuri iyo ngingo Jean Paul murakoze ashire reka nongere ngushimire kuri iyo intervention birababaje ariko malheureusement ni sinzi navuga ni cyo gihugu dufite cyangwa niyo situation turimo nk'uko rero nari nababwiye ngiye kujya hari inkuru nigeze kubasezeraho reka mbanze ngaruke nisegure kuba hari inkuru nigeze kubabwira nzabatohoreza hari ibintu bikeya ntarigera ntararangiza ntarashyira ku murongo ni ibijyanye n'uriya mudamu Chantal uriya wungirije ushinzwe za tanko dafu wa polisi cyangwa ushinzwe ubutegetsi n'imari wa polisi aho bavuga ko umugabo we witwa Ndekezi ari umwe cyangwa se aregwa arifunzwe aregwa kuba yaba yarishe ngo gicanda umugabe kazi murabizi rero Chantal niwe wasimburanye na Mariza Munda Juvenal wasubiye nawe muri polisi nako mu muntu wayikuriye wagiye gukurira amagereza aho nawe bavuga ko nahoze ndeba uyu munsi bavuga ngo Mariza Munda umwana we ari muri babandi ngo bagiye biba bari mu bibisha imashini cyangwa se ubujura bukozwe muri mu buryo elektronike uwo musore rero ngo akaba ari umwana wa Mariza Munda ufungiye muri ziriya gereza akuriye nahoze gusa nseka ubwo nabonaga nasomaga inkuru bafashe uwitwa Bob Mugabe wavugaga ko ngo mu Rwanda ngo kuba umwana wa Mariza Munda afungiye muri ya gereza kandi ariwe mukuru w'iya gereza ngo bigaragaza ko ngo u Rwanda rwubahiriza amategeko rudashingiye kuburiwe iyo nari naravuze ko hari abantu bamwe nkanjye nyine
wumva utarukwiriye no kwirirwa ujya gukora analyse ku byo bavuze kubera ko ku bintu nk'ibi ngibi ubundi wakabaye uvuga uti ni opinion y'umuntu yenda ku by'amategeko ariko hari n'ibintu bita factual cyangwa se ibintu bishingiye kubiriho ntabwo iyi ari opinion hari ibigaragarira buri wese kumva uvuga ngo u Rwanda nuvuga ngo niba koko ngo amategeko yubahirizwa bidashingiye kureba uwuriwe jyewe mpora mvuga buri munsi mu kintu cyandangije mu bintu byose n'uyu munsi ntashobora no kurenga n'akantu gato kigaragaza ko mu Rwanda nta tegeko ryubahirizwa iyo ndebye abo bita ba district court judges babandi bimanza mburanisha manza zirazo hafi bitari no muri appeal muri appeals court zirazo ubujurire zirazo hafi bakaba bash ukuntu bafata ibyemezo bikaba biri binding reka mfate nk'urugero rwa Amerika nubwo ari ikigero kitari cyiza ibyo kuvuga ngo President Trump avuze ati ntegetse ikingiki umujije wo muri Utah wo muri Massachusetts wo muri state ya Hawaii akavuga ati icyo cyemezo ngishyizeho stop gishobora kuba kinyuranyije na constitution ari umucamanza wo ku rwego genda rwo hasi ariko akavuga ati nkurikije uko constitution imyumvire nkoze analyse uko constitution iteye iki cyemezo ntabwo kijyanye n'amategeko warengereye uburenganzira bwa wenda burenza warangiza ibwo bikaba birahagaze kugeza igihe imanza zigatangira kugeza ubwo intende bigeze muri superior court muri kiko rw'ikirenga rukazafata icyemezo cyanyuma ari Trump akavuga ati ndanezerewe cyane ari umuturage se akavuga cyangwa abo bandi ba petitioninze kuri icyo kintu bakavuga bati turatinzwe ariko twaragerageje cyangwa se niwe rwo ruhande rutinze narwo rukavuga ati turanezerewe procedure igakorwa ibi mbivuze nubwo nyize kure ko nashaka kuvuga urukiko rw'ikirenga mu Rwanda ntabwo ushaka kumbwira umuntu w'umunyamakuru ntekereza ko ari informe ku rwego rwa Mugabe yambwira ngo ntabwo azi kesi ya mirimo aho urukiko rw'ikirenga rugukora rwandika rufata decision rugatanga opinion nako rugategeka abapolisi bakabica amazi icyo kintu sinzakirenga narimo ntabwo bishobora sinshobora kukirenga byaranshobeye ntabwo ari umucamanza usanzwe urukiko rw'ikirenga mu Rwanda niba urukiko rw'ikirenga rutagira ijambo mu gihugu rushaka kumbwira ko amategeko akubikizwa mu buryo butanga ngo abantu bose ngo ntibareba ngo uwuriwe ni ikindi kihe gishobora gukurikizwa mu gihe urukiko rw'ikirenga rudafite ijambo ninde wundi ufite ijambo uretse polisi nyine Serge Caporal constable niwe ufite ijambo kuruta urukiko rw'ikirenga ntusambwire ngo amategeko mu gihugu genda mwavuga ibindi ariko kuvuga ngo amategeko mu gihugu cy'u Rwanda ntayariho nta nubwo ashobora no kwigera abaho mu gihe utarasobanukirwa na role y'abacamanza n'inkiko n'ububasha bwabo aho bugarukira reka ne gutinda kuri ibi ashire wari bimwe wari umaze no kubivuga ahangaha nagira ngo mvuge no kuri abwo nuko narengaruye kuri kiriya kintu bya polisi ntaravugaho byuriya mudamu Chantal ariko bavuga komantere nabonye ko yakumwana umwana wa Muriza mu nda Juvenal ngo afunzwe ngo ubwo ngo bigaragaza ko ngo ngiye evidence y'uko amategeko akora birabaje cyane inkuru ya ambasade y'u Rwanda ikorwaho iperereza ndumva nta byinshi twayivugaho uretse ko perereza rigeze ku riho rikorwa no rifata indi ntera nyuma yaho abana barusita baginaho bari muri St Mary's mu ishuri leta y'u Rwanda yakoresheje IP addresses imwe iloginga muri Zoom meeting yabo kabiri
ubwa mbere yise uwitwa ntageruka Charles nyuma yaho ngo ubugarahisha amazina ariko IP address ari imwe no kuvuga ngo bamenye aho ikorwa nago bazi yuko ibyo bintu naha bashobora kubikurikirana bakamenya na tamino urimo gukoresha kikwereka ko na bya bindi babeshya ngo ngo bazi ubwenge ngo baraneka nta nubwo banabizi kuko ntabwo ubundi ujya kuneka wambaye badge y'abamaneko boniko babigenje wambaye ingofero yanditseho kuri maneko boniko babigenje ahubwo bigaragaza ubujiji bwabo izi nkuru ntabwo nza zigarukaho yenda uko iperereza rikomeza kugenda riza ariko nibura ibingibi biduha icyizere Amerika ibyo twavuze kuva kera bagatekereza ko ari uko yenda twifuza ko haba impinduka muri kiriya gihugu yenda haba hari urwango cyangwa se kudashaka Kagame n'ubutegetsi bwe ubu barabibona ko hari impamvu zumvikana zo kumurwanya bitari bias bitari kuba muri opposition gusa bitari urwango gusa ahubwo hari impamvu ziri legitime na biriya byose kujya guhiga abantu atari nubwo nabivuze ko basanzwe babizi ntibari bazi ko bigera kuri iyi nivo noneho nibagikoresha n'abantu bafata nimero na internet y'ambasade bakajya kwinjira mu ishuri privé nubwo ryari republique y'inyi Amerika ugakoreraho ukari spyingaho ibi ntago bishoboka kandi ntago bazaba mu cyongereza they can't get away with it ntabwo bashobora kubikira gutya gusa ngitangira ahangaha ashire sinshaka kuguma na kerete ushaka kugira icyo bivugaho hari inkuru ebyiri nshaka gusorezaho imwe ni inkuru y'umurenge indi ni inkuru ni reaction ya pasteur yagize kuri ririya fungwa ry'abari abasirikare ndahera kuri Jean Paul ndova nakora commentaire ebyiri gusa ubundi nkaheta wenda njya mu zindi nshingano mfite yego icyambere nagira ngo ngarukeho nari nibagiye kukivuga ni iriya nkuru ijyanye na Louise Mushikiwabo ndagira ngo nibutse abadukurikiye ko Louise Mushikiwabo agifata uriya mwanya wo kuba secrétaire général wa francophonie hari abantu bageze nko kuri 20 yahise yirukana ako kanya biri wajya kubishaka byose kuri Google yabibona byerekana ko byari iminsi mike tugize no kubivuga byari iminsi mike hanyuma bakabona uburyo inzego ubundi zikora zikurikije amategeko ubu zidashobora na rimwe kwihanganira iyi mikorere idasanzwe cyangwa se iyi mikorere irimo ubuswa reka tubyite ubuswa y'abantu bakoranye n'iriya leta icya kabiri nagira ngo mvuge ni kare nigeze kuvuga ngo iyi leta umukuru wayo Perezida Kagame ni umuntu w'umunyabwoba wikanga ikintu cyose gishoboka koko amafaranga yagombye kubaka imihanda ibitaro amafaranga yagombye guha abantu ibyo kurya abantu batanze ibyo kurya babiha abaturage ibishyimbo byapfuye ibintu bitanafatika basenyeye abaturage bakanirwa kongera kubakira ibyo bari bafite mbere ayo mafaranga yose barayafata bakajya kuyahemba umuntu ujya kuneka ibintu biri mu kigo cy'ishuri koko ikigo cy'ishuri cyo muri Amerika kijya kuringanira na leta y'u Rwanda gute ni gute leta y'u Rwanda yakwikanga ikintu kiri mu kigo cy'ishuri iyo rero tuvuze ngo iyi leta iyobowe n'umunyabwoba kandi n'abayikorera nabo ni abanyabwoba abantu bagakeka ko tuba dushaka gutukana cyangwa se tuba dushaka kurwanya gusa leta oya tuba dufite ibintu dushingiraho uru ni urugero ruto cyane rwerekana ubwoba bwabo paranoia iri rusange yo kwikanga ikintu cyose aho cyaba giturutse nako ndagira ngo mvuge Jean Paul ubundi nkagushimira kuba wantumye muri iki kiganiro buriya naho utaha murakoze cyane ni wowe ukoze ni wowe wanakoze cyane ashire kuba twafatanyije ikiganiro kandi ndagushimiye cyane ndetse na mugenzi wacu Tabita nawe wakoze commentaire kuri iriyaka ya Adeline ndetse n'abantu bariho baraswa cyangwa tubahohoterwa
namwe nawe ndamushimiye ubwo mugani nkuko abivuze naho ubutaha ibiganiro byawe rero ugira uruhare mu gutegura by'umwihariko tuganire ntabwo watubwiye niba ari byo muduhishiye ndetse Tabita nawe akaba afite ikiganiro ubumuntu mu bantu kiba buri cyumweru naho ashirewe ikiganiro tuganire kuwa gatandatu murakizi mwabamenyereye ubona agira gusa ngo mvuge ko naho atari muri ibi biganiro gusa ahubwo mufite n'ibiganiro byihariye mugira uruhare mu gutegura cyangwa se munategura by'umwihariko ashire rero ikiganiro tuganire nta gihari kuri uyu wa gatandatu ariko guhera mu ntangiriro z'ukwa gatanu abadukurikirana n'abakunzi baraditeme barahishiwe hari ibiganiro bikomeye tuzakora kandi bazakunda urakoze cyane ubwo ndongere ngushimire ndetse natabita reka rero dufate amasegonda make ngaruke kuri kiriya kibazo nari maze kubabwira cya reaction y'ingabo zifunzwe na Pasteur Jacques Daimana. Shaka Radio-Iteme, wumve Radio-Iteme. Ni radio yacu, ni radio yanyu. Radio-Iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la Radio-Iteme, écoutez la Radio-Iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La Radio-Iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Tadite merero reka nongere mbahe ikaze muri ziriya ngingo ngufi dusigaje ni reaction ya Pasteur Jean-Claude Habimana. Jean-Claude naganiriye nawe mubaza icyo yatekereje nyuma cyangwa se reaction nyuma y'aho bafungiye ibingira na Charles Muhire abajenerali babiri bakomeye. Muhire yafunzwe ku itariki 24 aho bavuga ngo yari mu bintu yenda gathering cyangwa se yari yahuye n'abantu barenze mirongo ngo bare nka 30 kandi ngo bibujijwe naho General Bingira we yari yagiye hareka mfate na kanya kugira ngo nkosore nako se gukosora ko si nkosore inkuru navuze ahubwo ku bantu bavuga ko yafunzwe ku itariki ya 7 ngo ariko yagiye mu bukwe ntabwo hari ku itariki ya 7 ntabwo yaragiye mu bukwe amakuru dufite nuko yaragiye ku itariki 6 ndibaza niba itariki 6 noneho bakaza kumenya ko yaragiyeyo hari ubukwe bwo gusaba muri Butare agataha baza kumukurikira ariko yaramaze kugerayo ntabwo yamufatiye Butare ku itariki 7 ahubwo nuko aribwo bamufunze amaze iminsi 3 avuye i Butare reka rero noneho nganira na Pasteur Habimana namubazaga hari ibintu bimwe bimaze kugaragara byakabaye bikangurira bariya abasirikare yewe n'abakazura bariya bandi bose bariho bagenda bavuga bati ubu yaravuyeho ni njye ugiyeho barebye amateka yewe fata noneho abantu babanjije kazura we uko bangana wahera kuri Sam Kaka ugakurikizaho Kayumba Nyamwasa ugakurikizaho Kabarebe ugakurikizaho Kayonga ugakurikizaho Nyambonga abo bantu bose uko bagiye bajyaho baba barangiye nabi cyane bose ndavuze bose utaza kumbwira ngo Kabarebe utajya no biteye ubwoba ko Kabarebe we uyu munsi nta na telefone yashobora nta decision n'imwe ashobora gukora atagiye kubanza kubaza niba ibukuru yenda hari biri appropriate we nababwiye ko hari n'igihe yigeze kujya vuma na famiye ye ku giti cy'umuryango n'umugore we by'umwihariko kugira ngo bigaragaze ko ari kumwe na Kagame 100% ariko nta n'ikintu cyagombye gutangaza abajeneho n'abandi nkabo igihe bareba umugore wa Rwigema afashwe kuriya cyangwa umuryango wa Rwigema ntabwo ariwe gusa n'abandi benshi cyane sinzi impamvu ibitubona bo batabibona sinzi ko bisaba kubagira ngo ubanze usohoke mu gihugu kugira ngo ubibone reka twumve Pasteur Habimana nawe icyo abivugaho mumpe akanya gato cyane yagize nawe icyo abivugaho nyuma aho
amaze kumva nako sibwo yarakibyumva ariko yashatse kugira nawe icyo nako ninge yamubajije kugira ngo agire icyivugaho nyuma nk'umu analiste cyane cyane kuzira nkuru za FPR na RPA mwumve rero igitekerezo cye yatashimwe Jean Paul urakoze reka nsuhuze abanyarwanda bose badukurikiye abari hafi n'abari kure bakunzi ba radio iteme mwese aho muri hose ndabaramukije ikibazo warumbajije rero ni ikibazo cyasabwa gusubizwa mu magambo maremare ariko reka mpine muri makeya icyo navuga kuri iri fungo rya General Bingira na General Muhire ntabwo ari igitangaza nibyo ariko hari n'ikibazo gikomeye buriya wenda mu rwego rw'igihugu ikibazo gikomeye kandi kiremereye kubera ko ikibazo cy'umutekano w'igihugu ikibazo cy'imiyoborere y'igihugu abantu nk'abariye ntabwo ari abantu bafungwa gutya gusa ngo uvuge ngo ni ikintu cyoroshye ariko ntabwo ari bwo bwa mbere ni ikibazo cyatangiye kuva kera mu basirikare cyane cyane si ubwa mbere rero tubonye ibintu nka biriya bihereye uretse no gufungwa noneho n'abishwe wenda ku bibazo bizwi cyane cyane ni ku basirikare ba vuba General Kayumba Nyamwasa na Colonel Karegeya amateka yabo turayazi biriya bwabyo ni ishusho yerekana igihugu n'isura yabyo ndetse n'igisirikare cya RPF cyane cyane ku bakibayemo nabivugayo mu buryo bubiri hari uburyo bw'igisirikare n'uburyo bwa politiki ariko uburyo bw'igisirikare navuga ni uko icya mbere uriya mushinga wa FPR navuga uhereye ku gisirikare ni umushinga wahombye uhomba kubera kutizwe nabi ahubwo ni umushinga wari warizwe neza ari kuza gushimutwa nk'uko tubizi si ubwa mbere kandi twumvishe imishinga y'abantu ishimutwa hanyuma igacungwa n'abatayizi uyu mushinga rero wa FPR ubundi warahombye pe kandi wahombye upfira mu iterura buriya wahombye uhereye ku rupfu rwa General Rwigema Gisa buriya niho ibibazo byavukiye abazi amateka ya RPF nabo bayemeje icyaha gisirikare cya RPA barabizi n'ibindi byose byagiye bikurikira twagiye dutakaza abasirikare benshi ab'ingenzi benshi cyane cyane abantu bari bazi amateka bazi n'igihugu bagiyemo n'abarwanya intambara zitandukanye zo kubohora ibindi bihugu hanyuma ari babonye n'igihe cyo kugira ngo batahe iwabo nk'uko twese tubizi uretse wenda birengagiza nta mugambi mubi wari kuza ku Rwanda cyangwa wari uriho ku Rwanda wo kurimbura igihugu cyangwa kucyangiza nk'uko ngo kiri ahubwo hari hariho ikintu cyo kurwanira uburenganzira kandi twese twari tubizi kandi tubyumva kimwe ntabwo ari uko rero RPF yabeshye ahubwo umushinga twese tubizi namenyeho ko wibwe warashimuswe Kagame awucunga atari we nyirawo babandi mu Burundi ho barabivuga neza ngo uwikinze mu kiza agasenyera abandi cyangwa akangiza iby'abandi ngo yaramenje Kagame rero nawe ni umumenja yaramenje so icyo navuga ikibazo cy'igihugu mu buryo bwa politiki kiraremereye no mu buryo bwa gisirikare kiraremereye mvuge rero ku gisirikare wenda byonyine ko ari cyo warumbajije ku bajenero twese tuzi amateka ya RPF cyangwa se ya RPA mu ngabo abantu barwaniye RPA mu rugamba rwo 1990 kugeza uyu munsi abariho n'ingerere so kuba kubishwe n'uburyo bw'indwara zisanzwe ahubwo bishwe bamwe benshi muri twe cyangwa se benshi muri bo bishwe kubera ibibazo byinshi by'amatiku yari ari muri RPA ikibazo tuzi neza gikomeye cyane mu gisirikare cya Kagame gikomeye cyane kuruta ibindi ni Munyangire mu gisirikare iteye ubwoba kandi gitera impanuka zikomeye itera ingaruka zikomeye kuko ingaruka ya mbere ikomeye irimo ni uko habaho gutakaza ubuzima bw'abantu bitari ngombwa uyu munsi tujya tuvuga ngo ubutabera reba aho Tom Byabagamba ari n'umurimo yakoreye RPA by'umwihariko Kagame ubwe n'umuryango we reba n'abandi bose reba General Rusagara reba n'abandi bose tutarondora abantu bakoreye igihugu minisitiri w'ingabo hanze y'igihugu General Habyarimana Emmanuel ukabona n'abandi bose bagiye bamarira igihugu umumaro chef d'etat major General Kayumba Nyamwasa usimbutse imfu zitabarika Colonel Karegeya
wakuri iperereza yarishwe uko yishwe ni kuriya twayibonye kandi Kagame wamwishe n'abandi bose rero bagiye bakurikira mu maranka yabo cyangwa se mu misanzu yabo kugeza kuri uyu nguyu w'ejo bundi nakubwira ngo uyu ka muntu wapfuye ukabaye mu ngabo za kobaga kwa Fandikaka yishwe n'inzara tekezaho umusirikare wabaye mu gisigara cya RPA nubwo yaba yarabaye the mob agapfa yishwe n'inzara mu gihugu yarwaniye mu gihugu kivuga iterambere mu myaka 27 ishize tuvuye muri genocide cyangwa igihugu gifashwe maze iyi nsinzi rero ya RPF bajya baririmba biba bimeze nka bwa bukwe bw'abageni bishima mu bakoze ubukwe bw'igitangaza ariko nyuma yaho ugasanga ingo zabo nazo nta kigenda ni nk'ibyo ngibyo kwishima insinzi itariho kwishima insinzi y'akanya gato itagize n'ikimaze ubuse bo twavuga ko RPA abantu barwanyemo cyangwa bakoreye iyo intambara bakuyemo iki abavuze abagize icyo bageraho bagakorera bakubaka n'amazu yabo bakubaka n'ibyo na business zabo twese turabizi uko babayeho bamwe batswe amazu abandi barakeneshejwe abandi barameneshwa abandi baricwa umubyeyi umupfakazi wafandi generali Rwigema nawe uko abayeho turabibona business ze zarafunzwe abayeho nabi abayeho nk'abandi banyarwanda bose ariko titaweho ariko twitwa ko umugabo wahoze ari umugabo we ubu ngubu tumwita intwari y'igihugu umuntu koko umudamu w'intwari y'igihugu afatwa kuriya ariko uzagenda urebe nko mu baturanyi urebe muri Tanzania urebe i Burundi ugere ni Burundi no ku mugore wa ndadaye urebe ukuntu afashwe urebe uko abandi bayobozi bafatwa ariko ntabwo twagereranya n'ibitagereranywa u Rwanda ruyobowe mu buryo bwihariye kandi biranababaje Imana itubabarire cyane so nta kintu nakubwira nuko nakubwira ngo turi mu gihe cy'umushinga wahombye so uyu mushinga warahombye n'agahomamunwa ni ibyago abanyarwanda bihangane gufungwa kwa Jenerali Bingira ndetse na Muhire ntabwo bitangaje ahubwo abanyarwanda bakwiye gukuramo isomo ndetse n'izindi ngabo igihe tubabwira ntabwo tuba dukora propaganda koko nta propaganda irimo ahubwo ni fact ahubwo ikibazo nuko banga kumva bakumvirije nyamara dukwiriye kumenya neza yuko twugarijwe kandi twugarijwe twese haba ingabo haba police haba n'abasivili ahubwo tukareba uko twabona igisubizo murakoze rero nta kintu navuga narenzaho ubwo wenda ibindi twazabivuga ubutaha kuko ni ikisubizo nagombye gutanga kirambuye kuko hari byinshi umuntu yavugaho by'ingenzi ariko reka tube duhindiye aho ngaho urakoze urakoze cyane Pasteur Jean-Claude Habimana kandi koko nzishima tubiganeho mu buryo burambuye kuko iyi message ikwiriye gufatwa n'abademobe ikwiriye gufatwa n'abitwa ko barimo basimbuka abamotsi cyane cyane bazi ko ibi bintu bo bashobora kunezeza Kagame kuruta uko abandi babanejeje yewe n'abapfuye nta mpuhwe abafitiye nta nubwo tekanye yikanga n'ibicucu byabo hari inkuru nahereyeho mbabwira uburyo Kagame arimo yivanga mu ntambara zo muri Sud-Est ngo ashaka kugira ngo iriya territoire ayokipayinge mbere yuko operasiyo zindi zazatangira kuko atinya ko ngo Burundi bushobora kuzokipayinga iriya territoire adahari bigatuma yenda ayikomeza kugira ubwoba kandi ubwoba buturuka ku mubano mubi we yateye yiteje none yongeye kwivanga mu ntambara zo muri Sud-Est aho abanyamurenge bagera ku bihumbi bigera kuri bitanu bariho bava mu byabo bamwe mu bakoze kuri izo nkuru harimo amakuru y'igiswahili reka mbese mbumvishe audio ne kuyibasobanura kuko abazi igiswahili mwebwe
muraza kuyisobanurira. Na mpenzi msikilizaji, tukiwa bado tumesalia huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba mapigano kati ya wanamgambo wa Maimai na makundi ya waasi kwenye misitu ya Uvira mkoani Kivu ya Kusini yanaendelea na kuwalazimisha raia wanaokadiriwa 5,000 kuyakimbia makazi yao. Kwa habari zaidi, huyu hapa mwandishi wa habari Kuitegemea huko katika ukanda wa Maziwa Makuu, bwana Thompson Unji Batangalwa Williams. Vijiji vya Kifunde, Bijojo, Gasu, Gongwe, Marungu, Bibangwa, Kitoga, Rurambo na Kashama vimeshambuliwa na muungano wa Maimai Biloze Bishambuke waliokuwa wakitafuta kusambaratisha ngome za makundi ya Kanali Makanika na Sematama katika misitu ya tarafa la Uvira mkoani Kivu Kusini Mashariki, humu mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema hivyo bwana Emable, msemaji wa Biloze Bishambuke wa Kamanda Ilunga Rusesema. Sisi kweli hatukugandamiza, ila tulikuwa tunafukuza ile makundi zinazotoka nchi za kigeni zinazoshikilia silaha ambazo zilikuwa pale na ule kamanda mwenye alitoroka serikali ya Kongo aitwaye Charles Semata. Hizo ndizo kundi tulikuwa tukiwinda pale na makanika na Nyamusaraba na Baimbonera kure ndio tulikuwa tukiwinda. Shirika jipya la raia lataja kuwa nyumba karibuni 40 zimechomwa moto na raia wengi wamekimbia. Wanyamulenge wengi wamekimbia na vingine makomunote wa Nyindu wa Fuliru wote wamekimbia. Government iangalie jinsi ya kuprotege hawa wanaokimbia, hawa wanaotoka kwenye maeneo zao, kwa sababu watu wakishakimbia wende kusanyika fasi moja, kuna magonjwa, kuna njaa, kuna kila kitu ambacho tuwezi ruhusu raia kuikala fasi moja. Kuanzia Rubuga, Mushojo, Magunda, Marungu, Bibangwa, kote hakuna mtu mpaka Rurambo ndugu yangu. Mimi naitwa Christophe Isalenge Lwala, mimi ni mratibu wa shirika Emergence ONGD. Tunayo huzuni na sikitiko la kuona watu wameacha makao zao na kukimbia kwenda huko na kule, wanaishi wanalala bila na wanalala na watoto chini ya miti, hawana nyumba tena, hawana chakula, hawana dawa, hawana chochote. Wanasumbuka, wanatembea pia kwa mguu kiasi cha muda mrefu, mita za kutosha kutoka milimani kule ambao walikimbia. Mapambano yalidumu siku tatu. Vikosi vya Maimai wa winga wa misitu ya Uvira ambavyo ni pamoja na makamanda nguvu za milima Mugunda, Ilunga Rusesema na Ruma Hondwa, wakizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya Channel Africa, wamesema wao hawashambulii kabila au vijiji vya raia, isipokuwa wanawindana na makundi ya Nguminu, Pigwaneo, Red Tabara, FNL ya Aloise Nzabampeba na wahasi wengine toka Rwanda. Kumebomoka kwa basi kwenye kuna gombano na delio au dendele fai kwa yani nani mtu likuwa kwa raia zilikibiwa likimbia mea tukua tunafata raia tulikuwa tunafata njua na hatu gombana kina Munyamulenge. Tunapiga njua magrupe arme etranje zenye zinaungana na ile makundi za Gumino na Tuirwaneho. Hali ni tete katika misitu, kila kundi ushota lingine vidole kuwa ndilo linashirikiana na wahasi wa Burundi na Rwanda. Nimezungumza na msemaji wa Tuirwaneho bwana Vieri Ngiro Robert, akisema kuwa ikiwa wameshindwa nguvu katika mapambano hayo ni kwa kuwa majimaji wamekusanya makundi ya Warundi kuwasaidia. Ni kawaida kushindwa nguvu, lakini wasiwasi ambaye mtu anarudi nyuma hata songa mbele tena. Pareti Tabara kutoka Burundi wameleta na wenyeji wakaaji wa Kongo wakaua watu karibu 4-5 na mari kaporewa ndio mahali japokuwa tumeokoa watu karibu 7,000 ambao wako wanaendelea kutiririka kuelekea Uvira. Ni kazi ambayo ni jukumu ambayo tumeifanya. Kigwaneho inalaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuto kuingilia kati machafuko yote hayo. Tumeshika silaha kwa sababu serikali imeshindwa, wanajeshi ambao wako wameshindwa. Kwa nini tusiseme hayo? Tumeshika silaha kwa sababu tujikingie. Nyinyi mlitaka serikali ifanye nini wakati Kigwaneho umesema kwamba nyinyi mmeshika silaha kwa kujipigania, maana mnaonewa? Kwa nini hamkupigana kwa kuzuia hilo? Sisi tumesema ya kwamba tunapigana wakati tumefamiwa. Hatukushika silaha kusudi tuende kupigana, tunashika silaha kwa kusudi tujilinde, tujipiganie, na ndio tunaendelea kufanya hivyo. Wakati tunashindwa nguvu ni kawaida kushindwa nguvu. Mohize Nyarugabo ni mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa Uvira toka kabila la Wanyamulenge. Yeye anashangazwa na kimya cha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sema kama ile maneno yanayozuka kwa milima yanayoinukia Uvira haikuanza leo, kwa ujumla yanamaliza miaka 5, lakini ile ngambo ya Kahololo na Rurambo ndio ilikuwa
sehemu kwenye kulikuwa amani, wananchi walikuwa wamesikilizana kama wataishi pamoja na watafanya usalama wao pamoja, na waliweza hata kufanya kundi ya auto defense mixed ya kutoka makabila zote. Lakini tangu mwezi moja na mwezi moja na juma moja nadhani ilikuwa tarehe 16 za mwezi wa tatu ndio kumezuka mapambano wa Red Tabara, wale wa ile kundi ya kutoka Burundi pamoja na Mai Mai Ilunga na wengine wameanza kuwatakia silaha za Wanyamulenge na wamelunguza za kutosha. Nadhani kwa leo wamelunguza vilaje za kuzidia 35, na siamini kama kungali kwenye vilaje zingine kwenye kuna watu wote wamekimbia. Jana wengi wamefika Mblene, Bwegera, Rubanga na kule Langala na wengine Lemera, na wengine wangali wanafika huko kwa mapori, wanakosa njia ya kushuka. Kwa uchunguzi ambao mmeufanya, kwa nani haswa wameanza wenzao kati ya makundi hayo yanayokabiliana? Hakuna kusema ni wanani wameanza wengine. Tangu miaka 5 ile makundi ya kutafuta silaha karibu 100 ya makabila ya kuachana na Wafuliru na Wabembe na Wanyindu yamejitia pamoja, wote wakasema wanatafuta kukuza Wanyamulenge watoshe kwa Hoplato warudishwe Rwanda. Ndiyo chanzo cha vita. Hayo yanajulikana na tumeweza kuomba serikali iweze kushughulika na maneno hayo. Hayakuna kitu kilifanyika. Hata kama ingekuwa ni ngambo mbili zinapigana, kazi ya serikali haikukuachilia iangalie ione ni nani atakayeweza kushinda mwingine. Kazi ya serikali ni kusimama katikati na kuleta kulinda usalama wa kila ngambo na kuambia wasivilian waache kuchukua silaha. Ndio hapo na sisi hatuelewe ile serikali inatafuta nini, kufanya nini. Wachambuzi wa mambo wanaiomba serikali ya Felix Tshisekedi kuwa mbioni kutolea misaada raia wanaokimbia haswa wakati huu wa mvua kali. Luike cha Abangwa Modest Ishimwe Nemga ni mhadhiri wa chuo kikuu cha mayatima waishio na ulemavu waliopoteza wazazi wao wakati wa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku zilizopita kumeripotiwa mapambano katika mji wa Masango na ndio chanzo kwa yote ambayo yametokea leo. Lakini inacholeta hofu ni kwamba raia ukimbia wakati wa masika kama huu ambako mvua ni nyingi na watoto kupoteza mali, kwa kweli haipendezi kabisa. Asasi za vijana wa Itombo tarafani Mwenga wadai kuhuzunishwa na kuondoka kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO toka Kipupu wakihofia usalama wa wananchi. Mkanje Nyamachabo Mikrobe anazungumza nami kutoka huko misituni. Itakuwaje MONUSCO iondoke pa Kipupu ibaki Minembwe ibaki Gitenge, na wakati ni kambi za Wanyamulenge ndio zinakingwa huko? Wameona kwamba watu wa kabila za Wabembe na Wanyindu na Wafuliru ambao wanapatikana pa Kipupu ndio wafe bila ukingo wa Umoja wa Mataifa. Hiyo inaonyesha kwamba Umoja wa Mataifa ulikuwa unakuja kupumbazisha raia wa Kipupu kusema kwamba wanawakingia, lakini hawako pamoja na wao. Wameaga kwamba wameondoka na haitokuwa rahisi wao tena kurudi pa Kipupu, na kungoa na nyumba zao zote wameenda kabisa. Mapambano hayo kati ya muungano wa makundi ya Mai Mai Bishambuke pamoja na Kigwa Leongomino yaliyodumu siku 3 yamepelekea raia wanaokadiriwa 5 kukimbia. Zaidi ya raia 2000 wameorozeshwa tayari katika vijiji vya Lemera Kati na Migera. Wengine karibuni 2000 wanazagaa na mizigo yao misituni kwa kukimbia vita hivyo. Idadi yaelezwa kuwa ya watu 7000 sasa raia wa kabila la Wanyamulenge wanaokimbia na kuangaika misituni. Mali zao, mifugo na vitu vingine vya samani vimebebwa wakati wa mapigano hayo, la ripoti shirika la raia eneo la Lemera. Kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngala William nikiripotia Channel Africa Taswira, sura na mzinduo wa Afrika. Na mpenzi msikilizaji, unaendelea Banyarwanda kazi bakunzi b'ibiganiro byacu. Iyo nkuru niyo tugiye gusorezaho ibiganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Nkuko mwabyumviye cyangwa se batamva igiswahili ko yabivugaga, hari ibintu byinshi mukeneye kumenya. Nuko bakomeza kuvuga ko izira ntambara ari za hato na hato zikomeza kugaragaramo mitwe irwanira muri Kongo ariko ivuye hanze. Ndetse bariya ba Mai Mai Birozi Bishambuke ngo nibo bavuga ko barwanyagiye imitwe irimo abamakanika Banyamurenge nyine na Basematama bwe mu mitwe yashize ngo aheruka gusanga Sematama avuye mu ngabo za Kongo
ariko batwika ibyo muri abanyamurenge bite mihana ma village menshi menshi cyane ku buryo bahunze abahunzera abantu benshi cyane izi ntambara za hata natadihora amakuru rero twebwe raditeme ifitiye ibimenyetso nuko Kigali yoherejeyo abantu irashaka kokipayinga zira territoire zo muri bira bice bya Rusizi ndete na hafi ya zibyita ngo muri za ho plateau kugira ngo igihe abarundi bazaba cyangwa se ngabo z'ubunezi bazije muri side bazabe bamaze kwipositiona muri biriya bice barashaka kugira ngo nabe nabo bazabe bari mu babandi muri za conflict za conflict zizaba mu minsi imbere ubwo hazaba hari joint operation nabo bazaba bari muri iyo conflict ariko bafite iyindi agenda mabizi ko nabo bari mu ngabo zigomba kuzaba zirifatanya n'izindi kurwanya iriya mitwe yitwaje intwaro ariko amakuru menshi agenda avuga ko bashobora kuzafata kuzagabana za zone za operation ku buryo ari n'igihe zone ya CD bashobora kuzaba batayifiteho accenda bashobora kugira muri zone ya Nord Leta y'u Rwanda rero kwitazi uko ibintu bimeze cyane cyane kwibona ko akarere karimo kajya muri kiriya kibazo atari Leta y'u Rwanda ikarimo konyine atari u Rwanda rwonyine rukarimo bishoboka ko batabonye iriya zone ya operation cyangwa batayigizemo uruhare bagomba gushaka uburyo bakwipositiona kubera impamvu batangiye kugira ikibazo cy'umutekano muke noneho no gutinya ko hari ingabo nyinshi ndetse batazagira uruhare yenda ko kugira ngo badesigninge ziriya zone za operasiyo ibyo rero nibyo barimo niyo mpamvu ubona barakomeza kongera ubukana kandi bazanakomeza kubera iyo paranoia n'akamenyero kabo bagize kandi yenda batekereza ko ubu baba badafite ububasha bwo kuzisanzura nk'uko baje basanzwe bikora ku ngoma zindi zabanjirije iyi ngoma ya Tshisekedi ubwo rero ikiganiro cyacu kikaba gisoreje ahangaha kuri uyu mugoroba nshimire abo twafatanyije iki kiganiro harimo Ashire Kamana ndetse na Tabita Gwiza ubwo rero ikiganiro cyacu kikaba kirangiriye ahangaha kandi nshimira n'abandi bose babigizemo uruhare nko kutwandikira n'abandi batanze ibitekerezo byabo mugire rero igihe cyiza nako bihe byiza aho muri hose mwari kumwe nanjye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi Fata nuru nana, utiza njini hedi